utazakurikiza ariko ntabwo uyu munsi ntabwo binavugitse nabino mu bihugu byo hanze niba babizi ko uyu munsi dufite ingamba zikomeye niba uyu munsi abanyamakuru tujya ku kibuga bizi kugomba kufa niba mva hano niruka nkanya kuravega kwipimisha kuko utahatinda yego urumva cyangwa se hari inyamirambo kuri Saint Paul nabonye yego mbizi ko jewe umunyamakuru nta muri n'abakinyi n'abatoza bo bari hasi bari kure cyane yacu mwaba nzirikana kwipimisha ikindi gihugu se Antani yagiye muri Kameruni nta nagafukamunwa bambara kandi giye kuberayo ukiri kuri Kameruni none se ubwo niba kandi giye kuba muri Kameruni batambara agafukamunwa imibare barayo bakuye iduwara niho wari uri bavuze hano corona Kameruni COVID-19 bayifata nk'igihuha Kameruni ni ngize imana mbona imibare bafite yejo ngiye ndayibonye abapimwe ejo ni ibihumbi 137 n'abantu 172 abanduye ni 54 mu bihumbi bapimye abantu 137 n'abantu 178 basanga abanduye n'abantu 54,424 abasanze ni negative abasanze na covid bafite n'abantu 150,585 muri babandi 133 abapfuye ejo ni 229 abakize 2 umunsi umwe 2 ejo 29 bitabye imana ara ni imibare bakoze ejo 2:21 aribwo twe 2:17 hasotse itangazo rihagarika ibikorwa bya siporo abakize n'abantu 151,339 nahazabira igikombe cya Afrika ejo bundi guhera ku itariki 9 urumva ko ni imibare cyo ngo niyo ngubira ngo guhagarika shampiyona cyo ni ikintu kidasanzwe uzi ikintu shampiyona ubundi nta kintu kihagarika ni nakomeye uzi ikintu feko foto yashyizeho kazu ni certificat urumva n'abantu kugira ngo winjire muri stade kugira ngo umukinnyi kugira ngo umukinnyi ajye mu kibuga ntabwo ari message ni certificat kandi bagapimwa n'abantu ba kafu kafu bipimira kafu ikipimira abantu certificat zigasohoka bakabanza kuziverifya kandi bigakora urwo verification n'abantu urwo ni urugero dutanze n'igikombe cya Afurika kandi nituza kureba imibare turaza gusanga Kamerun imibare iratumbagira minisiteri yacu kazungu ifite ubushobozi bwo gushyiraho amasite bakurikirana amasite kazu minisiteri ntabwo yishyura yego muzajya mwishyura nk'uko musanzwe ubundi basanzwe bishyura ariko abakurikirana ikijyanye na message ibyo ntibareba yego pimisha ugenda ipimishe ugenda cyo ni gishoboka kuko ni cyo dusaba rwose ni cyo dusaba ministeri kuko barabazamutse champion yahagaze kugeza byagenda bitese champion yacu amahere zapfa ndumva ngo tugiye gukina kubera ko umupira w'amaguru wacu hatabaye ibyo niba uyu munsi burayi biyongera ariko ntiyagira igihinduka imikino igasubikwa ariko ahubwo ababishinzwe bakongera amategeko ni wa ministeri igomba gushyiraho kaza ingamba zi unuguza inkota ahubwo ariko mbyita inkota icyaye mujya abiri ubona rero amategeko ameze nk'inkota icyaye mujya abiri igukata hose ministeri ikeneye kuvuga ngo ferwafa dore amategeko ntarengwa naye twumva ko hari umukinnyi wavuye muri lokale iyo kipe igomba guhanwa by'intangarugero kuko urumva n'izindi zigafatiraho urugero ferwasi niba mwitoza none se ubutu durwana ntizaba abakinnyi bari muri lokale munyibutsa rero mu kwa kabiri tariki 20 kujya kuri 28 none se tuzumva isi yose yitegereje twumve ngo yahagaze kubera ko Rwanda rwiyongereye ko nayo iri muri ministeri ya siporo izo nazo urumva ni impungenge zanjye mu gihe abantu bayi isigaye iri kuri kanari isi yose irayikurikira turu di rwanda izaba tuzatungura isi tuyibwira ngo turu di rwanda ntikibaye turu di rwanda izaba kubera ko abantu babaye benshi turu di rwanda izaba mbaye mbi kubwira kiri champion ihagaze se warubize reka urumva nibyo mubwira ngo turu di rwanda izaba kazungu twirinde yuko ibintu nyine abantu biteze bigira cyo bigatungurana bashobora kuvuga ati ukurikije umubare ko wiyongera ntabwo ikibaye none se zakandi ntibazisubitse kazu impamvu ministeri reka tubabwire ngo turabubaha kandi turabemera rwose akazi mukora n'akazi k'indashyikirwa nafaze ntirananye n'akazi k'indashyikirwa ariko ibi turimo turavuga ibintu mukora ni mu nyungu z'abanyarwanda ibyo turimo turavuga ni mu nyungu z'abanyarwanda uyu munsi ministeri mwibuke ngo niba muhagaritse shampiyona amakipe agiye guhagarika imishahara y'abakinnyi batunze imiryango amakipe agiye guhagarika urumva kazu hari abakinnyi batunze imiryango y'abantu benshi cyane cya kabiri hari amakipe atunzwe n'abantu ku giti cyane neza ngo
amakipe azahemba ntabwo hazahemba abantu byo nibihagaze nibari oya ahubwo bahita bakiraho chômage technique kaziremo chômage technique apeli ahemba ni apeli na police twegujya nize byiri urumva nize byiri na yindi ntuya kugira kubeshya mukude izindi zose kazungumbi kubwiria kuwa mbere tuzatubukubwira chômage technique amatangaza chômage technique icyo ni ikibazo bwacyo nacyo numango ikigomba kugira kandi kandi wakomojeho ko barimo kujya mu muriro ahubwo ministeri ni bari bajya mu miryango yabo aho ruhindana niba muriro kare kwifataje muriro kare barananiwe kwifata kazo twarageye tubona bamwe muri bo bagenda basota rokare urabarekuye ku ntebe ndende urabarekuye none urabarekuye ku ntebe ndende za kontwari yagenda gute mukude we bitekereza biraza kugenda neza kontwari sana amabwiriza hari ahangaye akangane kuri ministeri rero bariziza uyu mwaka bari ku ntebe ndende za kontwari bya nanyo mbwira kuri ministeri rwose twemera nyaboneka muci inkoni zamba mushyireho amasita atandukanye munakiro n'ingamba zikomeye ariko imikino muri rusange ikomeze cyane ko ifite abantu itunze oya n'igikombe cy'amahoro nabwo tuzakomeza kugisubika urumva uyu numwaka wa gatatu kidakinwa ngo urabona ngo corona amahero se nayo kizakinwa kazo none si burayi baricaye baravuga ati ntabwo tuzakora siporo kafiteganya ko amakipe ibihugu amafederasiyo agomba gutanga amakipe azayisohokera kuwa gatanu ku itariki 30 byaba byatinze bikaba mu kuwa gatatu ku itariki 30 nuvuga ngo shampiyona nibihagaze iminsi 30 nuvuga ngo amakipe azagira icyo kumenyeshwa agaruka mu myitozo shampiyona ubwizagaruka nko mu kuwa kabiri nko ku itariki 15 cyangwa 10 kandi ubwo ari gukina juru nenye urumva urumva na faze rwa nyirarangira kuwongera dukina imikino 15 ya faze retour n'ikibazo gikomeye ubwayo turi uvuga igikombe cy'amahoro ubwayo kutwunganira na Marine irahemba nibyo Marine irahemba na ubwo nari nyibagiwe nabwo mero kana gasogi ihemba nyirango iye agasigaho kazungu rwose ikomereze haje mudaheranwa ikomereze ku ngingo kazuwa ruri ikomereze rwose ubwo ubwo rero ntabwo uko mbyumva giye nka kazungu ntabwo ni umuhanga wabyo si ndi umuhanga wabyo Saddam niba leta yicere kavuga ngo birashoboka ko twahangana n'iki cyorezo ariko hari ibintu bikorwa niyo mpamvu bari bukora uyu munsi urumva abanyoye inzoga narayinyoye unyoye rimwe akanywa abiri ubwenge ntabwo waba ukiri tayari ahita ayoba uyu munsi ubu bari burakomeje ntituri bujyemo se urumva ntituri bujyemo kabari kazu niba uyu munsi urumva uyu munsi amasoko leta irabizi ko abantu guca n'inzara icupa abantu niba ari buri herike wa mugane barabizi ko abantu bashaka kwicwa n'inzara amasoko arakora niba rero leta yaravuze ngo dushobora kubana n'iki cyorezo tukakirinda ariko ibindi bintu bigakorwa ni nako bino muri siporo bimeze dushobora kukirinda ariko umupira w'amaguru ukomeza ubuzima bwo gukina ndabyemera rwose basket ko ni akazi gatunze abantu barahembwa urumva ariko niba imibare izatumbagira ikahagarara ukwezi baba yagaruka wenda none se wabwirwa n'iki ni urugero niba hazaza ubundi bwoko bushya ubwo numva ngo ministeri ya siporo kandi iyo bushya butugira ingaruka uko bibaye gutya izagihita ihagarika ibintu uko haje ubushya butugiraho ingaruka cyane murabizi icyorezo cy'ubushize gishya cyaje covid ihinduranya ihinduranya yaraje izana umuvuduko kwandura n'abantu babura ubuzima abandi bararemba birakomera icyo gihe nubwo ngo shampiyona izagihagarara kihutirwa shampiyona ihagaze kubera ko ubwandu bwiyongereye ntabwo byashoboka ntabwo uyu munsi wakumva ngo none se ko imibare iri hejuru barumva bafunze ubari amasoko se yafunzwe bya bintu bavuga ngo byanguma mu rugo leta yarasanze leta yarasanze de ministeri y'ubucuruzi yo izi kuko tubari dutunze abantu nkuko umupira nawe utunze abantu rero utunze abantu benshi mu ministeri y'ubucuruzi ndaguha urugero wabwe nkuko umupira utunze abantu nawe bafatire kuri ministeri y'ubucuruzi n'inganda nabo bareba uburyo bakaze izo ngamba kuko urabizi ko mbere yuko bafungura utubari cyane twa turi kumwe Claude avuye mu nama ibyo basabwe babahaye ibyo batagomba kurenza babaha n'ibitabo bazajya basoma buri munsi kugira ngo utabona byica bazagafunga burundu byica baragafunga cyane no mpira maguru nibyo niba utubahirije barakufungira umwaka ufungira umwaka uvuye umwaka umwe ibiri hubu kazu nima mugivuga imyaka ibiri ntuzakira champion nima mugivuga ko kazungu yamabwiriza izangamba avuga zityaye zityaye zivuga ngo wowe nuza kutubwira ngo rwaje abakinyi malaria kandi barwaye covid tukabigenzura RBC kaduha ibisubizo byawe uramanurwa muri deuxième division kazu nari kubyemera cyane nge nari kubyemera ariko niba tuzayobokiye kuvuga ngo niba yihinduje haje yishya champion ihagaze ariko RBC nayo niba urahi iki gishya kiriyo RBC nayo ikurikirane iki cyorezo gishya kirahari RBC nayo ikurikirane nibyo koko niyo nicyo kigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima ariko nayo ifite abakozi batari seriye
Kwa si batanga mesaje ku bantu wibere nk'hano kumbwira ati nyoreza mesaje. Eh bo muri RBC. RBC nayo. Cyangwa bakora mu mashami atandukanye badiprowinga. Harabo bagenda badiprowinga ariko ndatekereza. Telefone atanga mesaje. Urabona ari ama telefone bakoresha bagura. Bashaka kuherereza umuntu tipimishe. Barayikoherereza. Bibaho? Eh birakorwa. Karabaye. Birakorwa. Urundi rugenda gutangira. Urundi rugenda kugwa kazo. Rworoke cyane. Hari ama chip menshi yakoresha ubwo buryo. N'abantu basanzwe barabikora. Bakaba afite y'umuntu. Buruza cyangwa muri stade. Bura ni mpamvu nahisemo inzira yo kugenda bira kuri televiziyo. Kuko uripimisha uzi ngo ngo ni ibintu biri seriye. Ariko hari abantu nzi. Bitanu byo batabitanze. Nibyo nabwiye kazungu. Namubwiye kazungu ntabwo. Nayo icunge. Kazo nakubwiye ngo ntabwo amakosa ari mu mupira w'amaguru gusa. Ikibazo rero RBC icunge. Ariko ayo makosa yose kuki mu mupira w'amaguru ariho twikanga cyane buri gihe. Kuko niba kandi wenda nabafite ubukwe bashobora gukoresha iyo tekiniki. Nabwo urugero. Wojya mu rusengero. Iyo tekiniki irakora. Wojya mu rusengero. Uyu munsi ntabwo hari bube veya ninjoro yo gusoza umwaka. Ariko uyu munsi hari amateraniro agiye gutangira mu kanya yo gusoza umwaka, sibyo? Uri kunyumva kazu? None se ayo izo nsengero bagiye gusengeramo. Ari ishoka abantu bose bari bafite inyungu ebyiri. Hari urusengero njye mbona. Nta barimo batipe ikipimisha se bari bwinjiremo. Ruba rurira yivurwa. Ntibiba hose. Ako ipimisha nabo hari. Ahubwo bo bareba ko ufite inyungu. None se mukude barimo inyungu gusa ebyiri. None se mu mupira amaguru ni inyenge ebyiri. Kwipimisha test covid nushaka kuvuga ngo PCR nono. Niyo dushaka kuzajya muterekaho. None se umupira amaguru niwo bayiciro ry'imigani niwo baye insina ngufi nicyo ngi nige nibaze kobera ko cyo numvise niyo abantu batekinika message bajya muri stade ubwo no mu bukwe n'ahandi barazitekinika cyane cyo gisobanuye cyo rwose niyo bavuga ngo mu bukwe dukeneye abantu bipimishije bamenye ikintu cyeze rwose ahubwo umuntu nungo afashije inzego z'ipolisi RBC ibyo bagira ngo na police ibyo bwo mu media ifasha ari abakozi ba RBC rwose batanga message ubwatsi ni mpamvu cyo cyawe wenda na ngira icyo nkunganiraho nubwo ntari siri match ya APR hafunzwe 15 ndabiyibuka njya kuri Musanze ubasho ko hari abatarafashwe ndabiyibuka njya kuri amacyo abona bafashwe njya kuri abona bafashwe abantu bari benshi bihumbi bitatu na magana hafashwe 25 ubwo abatarafashwe ni benshi ntibisobanura babura ubundi rwose no kuvuga ngo Saddam afashije inzego z'iperereza injira mu isoko fata isoko ryinjiramo abantu 100 ugeze umubwiye ubu bukwe ubana uruhuri ngo bose bipimishije ibibaho ngo message reka RBC ifite amabako ibintu nyine bisaba kwipimisha ngo bipimishije bigaragaye ko tusa umupira w'amaguru gusa ukeneye message wese arayo umupira w'amaguru nakantu gato cyane ngo rero ministeri babyeyi bacingo nizambo rwose mubyeyi ministeri nashema didiye maboko umupira wacu turawukunda turawukeneye ntabwo nshyigikiye amafuta akoranwe niyo mpamvu nahereye kumbwira ngo niba ikipe irwaje abantu 10 ngo barwaye malaria ministeri cyo ntiyakihangane nishoboka nayo ifite abaperereza reka iyo si cyo ifite inzego zo ziha raporo ikipe runaka abantu ngo barwaye malaria bwa kindi ya kabiri ngo barwaye munda iya gatatu ngo bafite isereri ariko ukurikirana ati nyamara izo zose zifite abarwayi ari ikintu zetse mukude ministeri yanditse ivuga ko ibi bizatangira gushyirwa mu bikorwa ejo tariki ya mbere none ze Ferwafi hamwe n'iki no kuvuga ngo match ya Nyanza nande ni ihagarare wa mugani match yagomba kuba iyi federation bo bakomeza ya gahunda kwipimisha ninyo muranza kuanguka mu service de reparation mapema bo bari kwipimisha bisanzwe reka ministeri yavuze ko bizatangira gukirwa ku munsi tariki ya mbere none ze iyo match wagaritse ubu nubwo bugize bw'icyaka kanya noneho email bayibonye sayine na 17 ihagarika match kandi uramaze kuza kuri Nyabarongo bagize ikigali federation zacu cyo gihombo rero coach Jean wo ga rero ngo bajyaga he kwa Sunrise kwa rugende hano hirya ariko Sunrise barahuye match ya kwa dusezeranye ngo zatsinda Seninga byageze bite ariko twarambwiye Seninga ntazatsindwa atabarapizwe twaramubwiye Seninga ntatsindwa azazamuka adatsinzwe reka ndiye match niyo kintu navuganye na team manager wa Sunrise naramubwiye ni muradutunguye muramanutse ariko nk'ikipe twemera y'Iburasirazuba niyo kipe irimo ikiciro cya kabiri ibayeho neza kurusha neza mu cyambere imishahara ntibigeze bakupa bararekuye baravuga bati mukine rwose nk'ubu ministeri kweri na Ferwafa ihahamuwe n'iki byo kukanzoringa amana kandi mwari tangazo barisomye ubwo cyangwa barisomye biruka mukode nuko bidashoboka ngo ikirarane ya peri ifite bibiri babitereke uyu munsi
Jaita wabisubika. Babitera nuko bidashoboka nyine bitewe nuko bakinye vuba hanga. Ari natanye ngira ko Ferwa bari gutereka uyu muzika. None se Ferwa fa yikanze. Aba ama federation na police. Ferwa fa yikanze. Sinakubeshye. Ferwa fa rwose. Namwe rwose munaniye. Bayisohereza email. Direct saa 4.